Ya ni imibare iteye n'ubwoba. Kuko numva niba bavuga 18 bakazana no kuri 38 iri muri risque noneho. Numva ko iyi hafi mu cyakabiri. Nukuvuga ngo ni imibare myinshi ari bizagorana kuko harimo abarongowe. Harimo abatwite bari mu konsa. Ariko abarongowe buryo bashobora kujya kwiga. Buretse se gatoya. Ibyo ni nko ahubwo iyo ngiye ubwabyo ni nko gusahura igihugu mu buryo bw'ubundi. Ahubwo amafaranga yabitse kabishwe n'ubwoba wayibye. KNC imfura yacu mutabaruka waramutse yego mwamutse cyangwa wongiye kuramuka yego okay hanyuma mukanya gatoya turajya mu cyumba cy'iburanisha aho hari urubanza rwa rusesa bagina na bagenzi be ruri bukomereza uyu munsi nejo ngira ngo isa iyo yose nibatubwira ko muhanga bw'ibyumba ko bageze yo muri mu cyumba cy'iburanisha turatanga umwanya ariko mbere yuko wenda tujya no mu bindi byinshi cyane hari cyo wifuza kumbaza wakimbaza mu gihe dutegereje yuko tujya mu cyumba cy'iburanisha birumvikana muri Kenya hari umuntu umukire umuherwe wemereye ibitaro byose ibyuma byuzuye oxygene umukire mfite agaciro ka miliyari nibura 2,900,000 z'amafaranga y'u Rwanda dushyize mu manyarwanda umukire yitwa nde yitwa Narendra Raval Narendra Raval ayo biruganda rwa Devki Group okay hari ikintu kimwe hano batubwiye ko yemereye ibitaro byose muri kirya gihugu ibyuma byuzuye umwuka wo guhumeka ifite agaciro ka miliyoni 327 n'imisago z'amashiringi akoreshwa hariya angana na miliyari 2,900,000 z'amafaranga y'u Rwanda hano mu Rwanda ko dufite abakire n'abaherwe barahari ubona nabo bamwigiraho bakagira icyo bakorera iki gihugu kubijyanye n'inkingo no kubijyanye n'ibi bikoresho bivura byihutirwa hari ikintu kimwe ngira ngo tugomba kureba burya gufasha suko umuntu abafite byinshi ni umutima yego rero ibyo nabyo biragoye kuba umuntu yabitoza umuntu umuntu arabivukana kuko rwose abantu bari generasa benshi suko bafite byinshi byo gutanga ariko biterwa n'umutima ikindi none mu bucuruzi hari icyo twita giving back to the community niba abo bantu ubizi ko ari abakiriya bawe sibyo aribo bagura produits zawe bitwaye iki kongera kutabara abo bantu uzi ko ari abakiriya bawe n'ubundi iki yes nkuko tujya tubibona kuri aya makampani acuruza ibijyanye n'itumanaho absolutely ubona abahindukira kubaka nk'isura hano icyo kintu rero muri marketing tukita the principle of reciprocity bisobanuye yuko umuntu yishimira umuntu wigeze kumuha niba tuvuze yuko ukavuga uti wenda kampani runaka mu bihe runaka hari ikintu yaduhaye biba bigoye kugira ngo uzate icyo kintu kikuzamo ukumva na responsibility baba nibyo twita social corporate responsibility ukavuga uti aba bantu ni seriye ibyo byose ni tools of marketing ku bigo bikomeye no kubakire bakomeye kuko ibyo kubikora ubwabyo ntekereza yuko kampani nyinshi zirabikora they do uryo rwa hafi twaguha ushaka kumva nk'ikigo runaka kikavuga ati wenda twageneye ibitaro bya hano amafaranga ya naya naya ariko ni umuco ukwiriye kuba mu bigo byinshi cyane cyane corporate companies companies ikomeye kuko nk'ubu ngubu twakoze twumva tuti company runaka yari amafaranga yatanze muri leta y'u Rwanda kugira ngo ajye mu mafaranga yo kugura urukingo suko leta y'u Rwanda biraniwe kugura urukingo ariko ni ibintu kunganira nk'uko ubona aba ba Bill Gates bafite amafaranga bakashyira muri OMS suko batajya kuyagura ibindi burya nta muntu nkuko twumva babandi bose bayatangamo baba nkuko twumvise Dangote ariko Dangote agura ibikoresho bya polisi ya Nigeria yes ibyo rero tubyita social corporate responsibility ariko akazamo na ya principle of reciprocity so ibyo rero nge ndumva ari ibintu byiza naba n'izindi company hano zabyigiraho kuko uyu mukire sinzi niba afashe we kugiti cye nk'umukire cyangwa ari bimwe mu bikorwa bye ariko uko byakora kose ibikorwa bye kuba bibizwe nawe arabirepresent cyakoze cyose kigira impact ku bucuruzi bwe so ni ibintu byiza it's good kandi muri marketing ufite agaciro gakomeye cyane ya ntekeza yuko na leta ibikwiriye kureba amafaranga ayo mafaranga nkuko muri Amerika babikora akavanwa ntabare mu mafaranga y'inyungu agafatwa ntabe taxable
sinzi nibwo cyumva neza kuko n'abantu bashobora no kubitinya kwere amafaranga bayasoresha at the end of the day nk'inyungu ngira ngo sinzi neza hari umubare w'amafaranga utarenza ndaza kubaza abakontabule bambwire ariko uko biri kose babivanyeho hari ibyafasha things can be done yes okay kuko ahandi baguha ubona tax return bitewe nibyo wakoreye community so tugomba kujya muri uwo mujya rero tugasobanukirwa neza kuba akenshi n'impamvu mbambaza nk'iki hari giye ibihugu babi bidakize birumvikana ariko bifitemo abantu bwabo ku giti cyabo bakize yes yes ugasanga ahubwo barajye guteza imbere ibindi bihugu by'ahandi ibo bakahibagira absolutely hari nk'ikintu giye kibabaje ndamutse mfite ububasha ndamutse mfite ububasha bufata ibyemezo nagira inama abene igihugu kudafata amafaranga ngo yabitse mu banki z'ahandi kubera iki icyakazwa waba ari umutekano security kuko irebye security igihugu kiri secure gufata amafaranga ukayafata antake and dollar ukajya kuyashyira mu Busuwisi cyangwa ukayajyana Dubai cyangwa ukajyana mu Bwongereza cyangwa ukajyana muri Amerika ubufashije abaturage ba Amerika ibyo ni nko ahubwo iyo ngiye ubwabyo ni nko gusahura igihugu mu buryo bw'ubundi ahubwo aya mafaranga uyabitse kabishwe nubwo wayibye ukayashyira muri banki z'imbere mu gihugu izi banki zizabona operating capital kuko banki uburyo zubatswe muri systeme twitwa ya collective ya collectivity sibyo nukuvuga ngo nibyawe nibyanje nibyanje none amafaranga tukayafata tukayabagurisha n'ibindi nk'ibyo ngibyo nukuvuga ngo aya mafaranga babonetse banki zizatanga inguzanyo amafaranga azasirikira turabyumvikana ariko wa wundi wayafasha agakora capital flight cyangwa agakora ibindi akayatwara cyangwa akora icyo bita capital repatriation niryo shoramari bari kuri kwamaganwa mu bihugu urugero hari abantu benshi bashoramari amafaranga yabo usanga na office igura ikibiri tubisanga muri iri Maurice ariko kugira ngo babone ikintu cyo gukora iki cyo gukora capital flight cyangwa capital repatriation hari n'abacuruza umunsi amafaranga akararagiye so but that is very bad to the community bad to the country icyo navuga ngiyewe mfite ubushobozi today ndashaka kundeba mu maso bari baravuze ngo naba dictator awuda age na saba abantu ko amafaranga batayavana mu gihugu kuko iyo ari mu gihugu twese turi enjoyinga amabanki bafite capital bafite amafaranga bafite equity urumva ashobora gutanga amafaranga ku kiguzi kitari hejuru ko amafaranga bahari amafaranga arasirikira ariko n'uyafata ukayajyana mu Busuwisi uzabukije abanyaburayi n'abandi kandi n'igihugu cyawe kizajya ahandi wayashyize cyafata gihenzwe n'abaturage abahende igihugu kinigi kare gutyo hanyuma aho ngaho turahumvise ndagira ngo tujye gato no mu gihugu cya Nigeria perezida wa kiriya gihugu uyu Muhammadu Buhari avugwaho cyane kujya kwivuza London nk'uko Robert Mugabe yavugagaho cyane ariko kujya kwivuza muri Singapore n'ubu ku munsi w'ejo uyu muperezida yerekeje umujyi wa London ubwo ni Londres mu gihugu cy'Ubwongereza ngo gukorerwa isuzuma ry'ubuzima bwe ubuzima bwe ntibumeze neza hari n'igihe yagiyeyo agarutse mu ndege iraparika umwanya munini ntiyasohokamo babanza kwirukana abantu bari baraho kuko babona ko nta ntege afite ashobora no kuba yaterurwa cyangwa yagira ati hari n'igihe yagiyeyo atindayo amara amezi hafi atatu agarutse asanga imbeba zariye ibikoresho amadokima ibintu byo mu biro bye zarabimaze yagiye ejo ariko asiga amanje gukoresha inama abakuru b'ingabo ahubwo yahise na promoting n'umugeneral yagize chef d'etat major amuvanye ku ipeti rya general major amugira full general aramubwira ati igihugu cyacu gifite akaga mugende mu kibohoze kandi tubikore vuba nibwo bariya nibwo byo kubica ubwonko kugira ngo atazasanga bamukoreye kudeta no nta nubwo binashoboka ariko muri Nigeria kudeta irashoboka niyo wa mbere zaba yikoreye imva nkubwire nyuma yaho uruse Guno Basanjo yagaruka yaza akaba perezida ibintu kuva umuntu witwa Sani Abacha yapfa ntekereza ko ibintu umuco wa kudeta ushobora kuba utagifite valeri muri Nigeria ikibazo mfite rero aba ba perezida bacu n'ibi bihugu byacu bidakenye kuko Nigeria irimo ibicuruza peteroli nyinshi bananiwe kubaka ibitaro byajya bibasuzuma consultation bakamukora ibizamini by'ubuzima ku buryo urakoze cyane mutabaruka ibintu birababaje
nje ndashaka kuvuga undakara ndakarire dusa nkaho tuyoborwa n'abakoloni kandi twibyariye ubwacu. It is a very big shame. Niba twumva yuko education system yacu itari good enough for your family, why, how do you think that utekereza gute kuyobora abantu mu gihe wumva ko n'uburezi wowe ubwawe n'umuryango wawe wazanye uhagarariye atari bwiza ku bana bawe bigasogondera ukabajyana muri Amerika? That is very bad. Niyo mpamvu mfite ubushobozi nagira inama abavandimwe yuko twebwe turabaseka. We the Pan-Africanist, we are laughing at you. Niba ko kubona ko sisteme wubatse z'ubuvuzi wowe ubwawe zitakubereye ku buryo no gukora routine check-up wumva kugomba kujya mu Bufaransa, muri Amerika n'ahandi, Singapore, bigaragare ko igihugu cyakunaniye urimo uracyica. Ni ukuvuga ngo abaturage babo ubwabo, you give them, you don't give them the best. Icya kabiri, niba wumva yuko your own doctors badashobora kukuvura, how can they bavura gute abaturage uhagarariye? So ndatekereza ko iki gihe kigeze Afrika tureke kuba ikintu ry'imigani, tugerageze dushyire muri education n'izatanga ibisubizo mu buvuzi, twubake infrastructure. Ndekeza yuko COVID-19 itweretse somo ryiza nakunze, yuko mbere cyagiye bikakaye ibirere bifunze ntabashoboraga kujya kwirukanka ngo ngiye kubyarira hanze kandi barivuzaga, kandi barivuje. Ibi ni urugero rwiza tugomba kureba. Mureke twubake inzego zacu, our own systems zibe ziri well set kugira ngo zisubize ibibazo byacu uhereye muri twe. Njyewe ndi n'umuyobozi nakawe ntago urugero rwiza kwivuriza mu gihugu cyanjye abantu bakabibona. None se ibi bihugu biba bifite ibitaro bikomeye biba bihari, abadokteri barimo biganye nabo ngo bagiye kureba. So ntekereza yuko reka twubake structure zacu. Niba tutubatse structure zacu ntacyo twatumariye abo tuyobora, kuko bose si bazatega indege. Kuko this is ibi biraza at the expense of, niba uri umuyobozi ukabuzi ko abaturage bawe uyobora bivuza ahantu hadashobotse kuko nawe utahivuriza kandi ari uhubaka aho ushyira ubushobozi, ubwo ntacyo ukora. Icyo ni ikibazo. Rero hari raporo igaragaza ko mu Rwanda ingo 18 n'ibice 70% zitihagije kubiribwa ku mirire. Minisitiri w'Ubuhinzi n'Ubworozi yatangaje ko mu gihugu hagira ikibazo cy'ubuke bw'ibiribwa, kuko ingo 18 n'ibice 70% zitihaza mu biribwa, mu gihe zigera kuri 38 n'ibice 60% zifite ingaruka zo kugwa muri icyo kibazo. Ibi ndashaka kubihuza na raporo iherutse kuvuga ko abantu barenga 175,000 bashobora kuzicwa n'inzara muri ibi bihe bitewe n'ingaruka za COVID n'imihindagukire y'ikirere niba nta gikozwe. Imibare ya Minisiteri y'Ubuhinzi urayibona ute? Ntekereza ko ari imibare ikwiriye kutwereka icyo tugomba gukora mu kwitegura kutajya habi kurushaho, kuko kugeza uno munsi ndemeranya n'iyo mibare. Biragaragara yuko hari imiryango koko mu by'ukuri irya rimwe ku munsi, hari n'itarya. So ibyo bintu rwose kugira ngo tuvaho ngaho, burya nkunda kubwira abantu ko iterambere ry'igihugu ntabwo ribonerwa mu mijyi, ribonerwa ahantu hose, ribonerwa ku mibereho y'abaturage bakigize. Iyi mibare rero iratwereka yuko hari byinshi bigomba gukorwa cyane cyane na leta mu kurushaho kunoza ubuhinzi butadepanda gusa ku mihindagurikire y'ikirere. Abaturage mu bintu bijyanye na irrigation, sibyo, kuhira imyaka no kureba uburyo abantu benshi bakwigishwa water harvesting, gufata amazi ayanga yapfa ubusa agenda agasenya amazu y'abantu, tukayafata ku buryo twayakoresha tutitaye ngo imvura yaguye, tukagira ubuhinzi kuko turi mu bantu bagira imvura nyinshi nubwo ibihe biri mu guhinduka, dushobora kubona amazi menshi. Ariko biragaragara yuko tugitegereza yuko kugira ngo dushyire imbuto mu butaka dutegereza kucyo kirere gihatse. Ibi rero bigomba gushyirwamo imbaraga cyane cyane water harvesting. Nawe ubuhunika ibyo byose ndabigenderamo water harvesting, ariko na post production management. Nyuma yo gusarura turakora iki? Turabirya birangire, biragenda ku isoko. Ariko ibyo byose kimwe gitegeka ikindi, ni ukuvuga ngo byanze bikunze
niba tutabonye tutejeje nibyo ngibyo bindi tuzabika nyuma yo kweza ntabyo tuzabona ariko nge nkurikije ibyo mbona mu buzima busanzwe ukimebare yabiri hasi ntekereza ko ahubwo iyo kuri hanze irenze kuri yindi ntabwo ndi bubitindaho cyane ariko urebye 18 kwijana urya ni imibare iteye n'ubwoba iteye ubwoba kuko numva ni bavuga 18 bakaza none no kuri 38 iri muri risque noneho numva ko iyi hafi mu cyakabiri nokuvuga ngo ni imibare myinshi ariko ntekereza yuko ari ikintu gisaba ministeri y'ubuhinzi n'ubworozi muri rusange imbaraga zose hamwe leta ikareba uburyo twihutisha ikintu kijyanye no kureba ubuhinzi twakora ariko tutitaye kubihatswe n'ikirere kuko hari ibihugu bibaho bibona imvura rimwe mu mwaka nabwo ikagwa iminsi ibiri ariko bikabaho kubera ubwo buryo bwo kubika dufata urugero none si bihugu nk'ibyo byo mu majyaruguru ya Afurika nka Burkina Faso za Burkina Faso za Mali ntibahinga se uzi ko hari abantu baproduce umuceri mwinshi none ni ukuvuga ngo rero binyampeke kandi bahinga hato hashoboka no mu gihe gito gishoboka kuko ahenshi ni ubutayu icyo tugomba kureba ni ukuvugurura ubuhinzi bwacu ko tugomba kubigenza it's not business as usual isi yarahindutse ibi rero ni byiza kuba ibi bintu bigaragaye hakiri kare ahubwo leta nibishyire muri priorities kare bikorere ngo tuzarebe nyine icyo bizatanga niba twageze muri sale je ne sais pas cyangwa se dukomeze dukomeze turebe nibindi hanyuma kuri itariki abanyeshuri baratangira gutaha kuri itariki bahire mu muri Kigali bo utani ikintu kimwe kugera bakirinda covid ni ikindi kuzagaruka ku ishuri nacyo ni ikindi ariko ministeri y'uburezi yaratangaje ko abana nibura 5% batasubiye ku mashuri bitewe n'abatewe inda n'abandi babuze ubushobozi amafaranga y'ishuri cyangwa se kugura ibikoresho bahitamo kubireka nubwo ni imibare nayo yanabonye ishidikanwa n'abantu ku mbuga nkoranyambaga avuga tekada ahubwo barenga nka 20% batarasubiye ku ishuri ariko ni ikintu cyo kugeneraliza kuko iyo umuntu yicaye gusa akimagina atakoze imibare ibi nabyo tugomba kubyirinda kuko uvuze ngo ndakeka ko barenga uya kakubwira ati ngenda koze save kuko ni ufite statistics ni ufite ibyo bidanabwo n'ibindi byose abifiteho access wowe ukicara gusa ukavuga uti impamvu abantu bajya impakerega nuko bamaze kumenyera ko hari abantu bazi koroshya okay hari impaka ariko none tugerageze kuba abantu bari scientific sibyo bareteje mu buryo buri scientific we nta na kimwe nkubaje ngo mpera mpa base mpa imibare mpuriza ibyo uzi n'ibyo aho utuye nta nubwo uzi bibera igatse bari kuri yawe abona izo data buri munsi nta nubwo buri ikibazo nshaka gutindaho ari cyuko imibare iri hasi cyangwa iri hejuru ahubwo harakorwa iki kugira ngo ejo bundi muri December n'abantu basubira ku ishuri nabo batagiye kwiga bagiye kwiga bizagorana kuko harimo abarongowe harimo abatwite bari mu konsa ariko barongowe buryo bashobora kujya kwiga buretse se gatoya harimo bigaragara yuko ababyeyi babo udashobora no kumubwira ngo nagurire umwana ikayi urabyumva neza aha rero keretse leta nishyiramo imbaraga zidasanzwe ku bana bigaragara yuko bafite ikibazo cy'ubukene budasanzwe none bushobora no kwiyongera kubera iyi covid leta ikabamenyera ibikoresho ikamenya byose kugira ngo usubire ku ishuri abarongowe kuko barahari twumvise barahari bagiye gushinga ingo bakabashishikariza kugaruka ku ishuri kuko niyo n'abagore bariga kuko n'abagore bariga kuko ababyaye bari mu rugo cyangwa se abatwite bakabafasha bamara kubyara bagasubira ku ishuri bagakomeza hagomba kuba bukangurambaga budasanzwe tuvuge nk'abarongoye babana n'abagabo babo akenshi n'umuntu uwo wakangura mbere n'umugabo we niba hari ukuntu ameze yamanje akamujyana ku ishuri ikibazo rero rero biranatangaje kuko azatinda atari atinda kujyayo ni nako umubare w'abana bashobora kwiyongera n'inshingano zikiyongera ikibazo hano biratangaje uraza gusanga hari umugabo ufite imyaka 20 umugore arongoye afite 18 kuvuga ngo barabana mu buryo n'abana babana kuko iyo kese ngira ngo mugenzi wacu Hirwa Benjamin amaze iminsi ayitwerekaho noneho uwakibazo ukavuga uti ibi bintu bizakemuka gute noneho hajemo n'ikibazo aho inzego zimwe zavuze ngo zizajya kubavana ku bagabo babo kuko ariko ni mwebwe mwatorongoye twarabyumvise bari kuba bati umvana yute uramvana yute
nje nujuje imyaka yanjye y'ubukure nubwo ntemerewe gusezerana ariko nzabana n'umugabo wanjye kugeza amategeko twemerewe gusezerana urambura ari no bigeze gutwara ngo bagiye kumufunga umugore abakurikira n'imizigo aravuga ati nje ndengeje imyaka 18 urambuza kwibana n'umugabo wanjye gute ni ibibazo bitoroshye ni ibintu bikomeye ni ibyo se ni ingaruka za covid